Ariko uyu mugore wari unyicaye imbere afite ibiriko, icyo azi ni ukurya gusa, yo karya ingurube. Wowe Aba ari kwicariye kundeba ku ibiryo. giti, we nakureyeho kangahe? None uhora wese ukumiragura, wagira ngo wamize icyobo cyangwa wicariye umwobo. Uzi ngo urya ibyande? Wowe kamere nkeri we, aho nicaye harakubangamiye? Nicaye ku buriri uryamaho cyangwa? Wa mugore Harya ufite wese. Wa mugore ufite ayo manono, wagira ngo ni amatekateke, wagira ni inkwana z'amateke. Ubwo uri kundebamo iki? Kandi ubu nawe ngo uri umugore z'amagore. Oya, ni wowe mugabo wo kabyara we. Nzabyara nyine ko cyangwa n'ibiriko, ugakokora inkokozi. Ubu uri kundeba imwe, urabona ngo anyicaye imbere, arategereje, nta kantu na kamwe, nta n'agatekereza agira. Ubwonko bwe wagira ngo barabuviduye, baragenda barundamo amabuye, wagira ngo afite umunwa hariya cyangwa ni ukuvuga gusa, agatotagura ibigambo, agakomeza akandeba, afite umutwe hariya wagira ngo ni urutekateke, ukandeba ubwonko bwawe Yewe rero, barabuviduye. uvuga umeze nk'imashini idoda, nta soni ugira. Umuntu w'umugabo yahuza amagambo nk'aho wagira ngo ntiyarezwe. Ubundi ewe hagowe nyoko wakubyaye. Urandebera ukuntu kimeze nk'imbwa iri kurira urugira. Ngo hagorwa nde? Ariko uyu mugore aho ntashyira isonira. Kagorama ibirenge. Ubwo wicaye aho ngaho ukicarira umusumari wagusosobeka, urukunde uri kwirirwa umbwira ubusa ngo ndakabya, ngo na mama. Sha, reka nkubwire, pujyana usa no munsi y'ibuye ry'urutare, nta rusoni. Niba nsa nko munsi y'ibuye ry'urutare, ubwo wowe urasa nk'ikira. Urandebera uko kimeze uko nguko gifite imisatsi wagira ngo ni icyarire cy'inka. Mfite umusatsi wagira ngo ni icyarire cy'inka se? Wowe umeze ute twagira ngo yaragwayagwaya bwakiragenda iramuzonga, maze kuzonga aragenda aricara buruga n'imbaraga zamuhagurutse ahari. Izo zose ni ingaruka z'umugabo utagabura. Ngo umugabo utagabura se? Ubundi nakugaburira ugahaga urya ngo wicariye icyobo, icyo cyobo nacyo wagira ngo nacyo gifite ikindi kiri munsi yacyo. Ubwo nawe uriza amagore. Aya si abagabo, ni wowe. Yaragenze ndabona, yego magore we. Kabona iwanyu hashya agahambira. Nkaba iwacu urasese iwanyu, wowe ugira iwanyu ubona gutoraguye ubusa, uri kugenda utoragura ibintu wagira ngo uri urutozi. None gutoraguye mu nzira, none utangira kumwe ngo nzagusanga iwanyu, yego za aha. Toragura ikinyabwoya mu myambaro wambaye. Nkagitoragura kandi uri cyo ukandeba. Ubundi ugira ukuntu gushibura nanjye nkuyoboye, ndi umugabo wawe, wibaza iki? Akarya igihembwe cyo mu mazuru. Akarya igihembe cyo mu mazuru koko. Ntabwo uzajya icyo y'umunsi yaho. Ukarenzaho isombe yasewe n'inka. Nakareba so yasowe n'inka se, wowe uzaba wariye iki? Ukandeba, ariko ubwo ntitwaguwe abagabo nza n'umugore yirirwa arancihura, iri kubona ngana nawe. Ahubwo umuntu w'umugabo uvuga amagambo angana gutyo, uri kumva nta soni ufite? Amagambo sinenda nagambaho kagambira munsi y'urugi, nubwo iyo no kwicara bakagutega umutego agufata ibyo binono bikagacika, ugasigarana ururenge rw'uruhimbu ubwo uri kubona ngiye meze nkawe. Iwacu se twigeze tubyara abana bameze nkawe, usibye ko nagutoraguye ngasanga umeze nk'urutama, ubona ngo bizamagora jyana no kwicarana ibiriko aho. Nkamere nkawe. Aha inkamere nkanjye si wohereza amagabo nyabaki? Umugabo ni njyewe sha, umugabo w'ibigango, umugabo uvuga rikumvikana. Umugabo w'ibiki? Umugabo w'ibigango. Ibihe? Mbige suru hehe, iyo mbwine yaho Senge Gahambirwa gapfupfu. Nagapapfuka zamagoreye nk'imbwiramuzi agakungu amatondo nkakozana mu rugo, ngo nawe uraje ngo ngire icyo Urandebera nkumarire. intumbi ya mugiga aho yampereye. Urahaguruka se uhagurukira Wowe Nta soni. wowe ugahagurukira ku icumu, uri kumbwira iki? Ndarikare warishinze mu kirenge cyawe. Nawe reka gushinga mu rugo rwara rumeze wagira ngo ni urw'imbarabara. Urakaje mu kabari bakakwirukana, ugasohoka ingutiya wazisize mu gahanga. Ukabarabara. Kandebera. Ziba. Ziba ngo ziba, ntabwo ngo ziba ngo ziba ngo Ahubwo ziba ubwo ziba. Nta nubwo uba ufite isoni ko abana bari kutwumva. Isoni ry'iki? Isoni ry'iki? Ugasambira mu gisuma, ibisuma bikagutwara ibyo ufite byose uko kandeba. Wowe uzi ngo ahantu hari iki? Njye ndi umugabo. Sha, nta Ukandeba. mugabo nkubonyemo, urutwa n'umugore. Utwa n'umugore? Uyu muneke wawe nguriye so kandeba. Uwo muneke wawukuyeyo? Aho ukora se birakureba? Aho kibera ikimararo no kwirwa Birandeba se bigira aho amaso? kibera ikimara n'ikirogotwa no kwirwa kirandeba ngo gitegereze icyo nagiterera mu kanwa, kimeze nk'icyana cy'inyoni uko kindeba. Nta mugore ukurimo, kimwe cyana cy'inyoni cyangwa icyana cy'intama kiriko cyicaye gitegereze ngo baze bakinaga mu kanwa, ukirirwa urandeba gusa uteruye amaso, uteretse ubwo buguru wagira ngo ni ubuguru bw'inyiramazi, inyiramazi iri kuguruka mu ntabire, ukirirwa ukanuye amaso. Ibyo biguru nabyo bimeze nk'iby'intama, intama nayo wagira ngo iri mu majanga. Nta mugore ukurimo, umbwira iki? None njye meze nkawe no mu maso? Ndumiwe pe. Abagore nk'abo. Nigeze gushaka. Nuzi gushaka, uzi gushaka wowe ugashaka. Unameruka amagambo agira abagore. Gashakire mu ishyamba, ukirirwa gushaka inshinge nazo wazibona zikagushinga mu manamano agakengama. Wanzobya, uri kunywa wenyine, nta n'isoni ufite, urandebera ra. Ndi igisambo wansumbane we, uri kwirirwa uranyasamaho ko nshingarazaho nge inzoga uzi umuntu yinguriye. Gasumbana imisaya karebana inyuma n'imbere. Ehehe, ubwo uraje umanuka ureba amanono wajya ubona amakonakona y'ibitoki, niba ari amakonakona, niba ari Ariko ibiki. Igihe wahereye uvuga amanono bayaguha uyarya, ukarya mu muswa we. Kinyamakoro ugakokomezamo umunwa n'ibyo bimwe bigakuka, ugasigara uri buhanga, noneho ntareba ko uzongera gutafuna biriya biryo wirirwa uravutagura nk'ingurube. Bari kubabarira. Ziriya nziri zawe ngo ni abana ziriwe zihariya zirambitse nta no kubatekera. Nugera kubona banyukire birarura. Hano hasi nawe warabyaye, nawe yibaraga mu bantu, ariko uyu ni umugore cyangwa ni isazi? Ubwo wari Banzaniye. umugabo. Oya, no oya, noneho ndi uruhinja. Uri igisamugabo pe. Ndi igisamugabo. Uri igisamuntu. Yego bagore we, ameze nk'intama. Wakorera uburyo kiri kunywa kirohayo cyo karoha ikuzimu. Nta roha yose Wagira ngo ni umuzimu uturotse irimbi. Wenda soma. Fata. Asoma nzobyo kirashikiye nta nduruzi hango nawe ushaka kunywa, uri kureba umugabo ari kunywa, nawe ushaka kunywa, uri igisahiranda. Kamera. Uko kindeba. Inzoka we. Zamira inzoka inzoka atari wese. Si ubu ngubu bwo buje kwidunika ahangaha impande yanjye gute? Nkamwe muhurudutseho mwari muri mujyanye. Turaje ngo muduhe ku burere. Ako mwamizi rimwe n'ibishoroshoro muze kunza aho mwasanga. Ngo Nyoko tanga mukanzira. uburere. Wareka kududaho umutwe ko tudafite umwanya wo gutukana. Ako uyu mukobwa ni N'uwase, n'uwase. Ariko papa, igihe bambwiye ngo nkombeye isafuriya utabimbwiye. Aha. Dore n'imineke hano yayikoreye, nahoze amazi ngo yayivanyeyo. Ko papa, wajya ugabanya inda koko, wajya urajya usumbye n'umwana wawe koko. Ego rubanda. Banda mwagegera mwizi mbwa z'imihobobo zimeze nk'imiziriziri. Papa, ubona- zikuzaho mu kigo zimaze. Ni ukuri. Ntabwo kamwe narababyaye. Ni ukuri papa, nanjye kuwutuka. Iyo umuneke se ni uwawe ukadira. Ubundi se Buri n'urwawe. buri munsi Tugere wa nukwicarana mutsima. icupa kazi waduha na desa y'isabune, nta soni. Dore nikishyuye nta ntuza na mituweli. Iri cupa wariguze. Ubundi papa, n'ubunyobwa bwashize. Muceceke mukagwara bwakina, rwara bwakina korera mu gahitwa bakabajyana indera mu Nukunda ko wabaye nta kantu kudusindira, nta n'ikintu. Nawe umeze nka mumeze muri abanyoko mumva imbere. Ntabwo wihangana ngo wihe icyubahiro kuri imbere y'abana. Mama. Haza abana, abana atari ntabwo imiziri. washize. Ako reba ukuntu mu ndebe. Ndebera ka papa kari kwinywera. Ako sha nta soni ugira. Utaguze Zirashaje wowe ukazibira mu gishanga. Birebire ko tutangiye kumuvugisha. Ziragashishi ku ruhu. Ndebera. Wambwa izi nka zimeze nk'intama zo kavuna Papa, umugeni. karebera izuba mu kirago. Eh, uzajya kunyigana akareberezwa mu kirago se, wowe uzarirebera he? Nawe akakurebera mu gitiba wambwa, ukandeba wagira ngo ni Wihangane kuri umuziriziri. imbere y'abana. Ndi imbere y'abana se wankawe, wagira ngo ni inka y'ingumba uri kundebamo iyi. Papa, urabibona. Kabone Hari igihe uzaza ndabibona se umunsi ngo ndabibona, kabone mbwirana inyakavuna umuheto. Amagambo ga kibazo, dore uko kiri kunywa. Ndebera. Ndebera we. Nawe urankinisha nyana yimbwa gusa. Abana dusomeje ma. Gasome nsobyo, gasoma uziritse amaboko, bayaziritse bagukubije bakagushyira ku musaraba, bakagukuba, bakagusirika, bakagusobeka ngegera gusa nta rusoro. Ubundi uba gutya, noneho uyu nguyu asa ntazajya arara mu kiraro. Ceceka wa gikorwa kimeze nk'ikiri. Papa, nubona nabi. Uza kunyicarira ndetse ku kibunyanya narakwisosoye. Narakwisosoye ku bwiza. Papa, Kunyicarira. nubona ndangije sazagira ikintu mbaza. Karangize kunya akavuna umuheto ntabwo tuzarangiza ujya hehe? Iri cupa waringuriye. Haguruka umurungu. Ko kimeze kindeba kimeze nk'urutorobi. Kora indi ukurebye yo kuhora wikeka amabinga, kandi iyo wikeka amabinga aba yakoze. Amacamo kandi muri kure. Ceceka ukazana n'icyo kiyoga muntu yanjye. Ndi kubareba mukantera iseseme. Ubundi wagiye Ubwo ni wororera wowe abana. witendeye. Ehe. Mpereza umuneke wanjye pe. Papa Ntacyo wanjye. cyawujyanye. Papa wanjye. Ikiganza. Ndi gufata breakfast. Ndayizakwica pe, wajyana gushira mu cyobo. Wahaye abana. Papa wa. Kumiragura buri kanya, ndebera we. Sunyimye. Enda rumaho narakwisosoye se ngana, enda rumaho rumwe nta kibazo. Kurumaho. Papa, munde. Nta n'urusoro nawe uraje. Papa, uraza kubibona. Njye nawe umwana ni Abana umuneke barya, ureke ujye ureka ubusamo. Enda nywere. Uyu mugore nawe neza nyine akasa umutwe umeze nk'urutwe nakasa ajyana mu twakazi gakora he. Ewe, nduruhiyemo pe. Papa, ubundi uzongera gutuka mama uzabibona, tuzahita tukubona. Umuneke na mitsi. None ngiye kubara gatatu, ningeza ku mubare gatatu Ndahibesha. kamaze mere kano kaneke. Kumiragura nibyo ushoboye, si ubundi wagura ugutahe. Papa, niba ushaka gupfa ngo sa. Ndebera we, igihe yahereye isafuriya yakombye yanunye, ntabwo ndirirwa. Ngo mwamihondo mwe wajya mwarahondoreye mu Uzongera gutuka papa mama uzabibona. Uzokora ku musatsi wa siko. Izo njwiri se bundi, ewe. Uzi ko nabo barareba reba. Wagira ni imbingo zabuze uzitema. Ngiye kubara, ndakubita, ndaza nkubita akaguru gutya. Aguru. Rimwe. Ndebe. Mbabona udutsi ku nzoga yanjye. Ku nzoga. Nakasura. Imineke n'inzoga turaka kugwa nabi, reba we. Ndebe. Rimwe. Ntituva. Kabiri, gatatu, haguruka genda njye mbere shaka. Ibeshe, ibeshe. Ibeshe. Ibeshe, uzajya uturyoga njye na mama. Dusigaye turaza hanze kweli. Ejo nzabahaha. Ndebe. Ngaho imana igihombo nimba ejo uzaduha. Ejo nzabahahira. Inkuru zishyira mu mayaga. Ejo nzabahahira, sibyo? Ngaho umukino n'umugeni. Nawe inzoga, nawe uzongera kunywa nuko wahaje. Ngaho usome igenda. Usome igishwi. Ntabwo abana banywa ku Uzane nzoga. rwose. Ngo kuri mama, ngo kuri mama. Abagore n'abana ntabwo banywa ku nzoga. Kubera si Kusoma abana. Wowe gusa. Mbare gatatu mwagiye, mbare gatatu mwagiye. Turagenda. Ntabwo tuba utaduhaye yo guhaha. Kubabwira ngo mura Tubwire. mukananira. Utubwire iki? Utubwire iki? Mwanzi Byagira nko buri munsi, buri munsi. Mwanzinge mwizinzira izimba, ndavuze ati. Rebera akaba twakunda akazi. Urahagarara, urahagarara. Wakwibesha.